bakunzi b'urubuga rwacu, bakunzi b'urubuga Rwanda on Heart, na handi wasanga imyandiko, imigani n'inkuru zidasanzwe uretse kuri urubuga Rwanda on Heart. Kuri inshuro tugiye kubagezaho impanuro ku bijyanye n'urukundo hagati y'abakundana. Twabashakishirije hirya no hino mu binyamakuru ibimenyetso bikwereka ko umukunzi wawe atakigukunda. Nimwiyumvire namwe. Iyi ni inkuru dukesha igihe. Bibaho kubana n'umuntu umwemeranya ko mukundana ndetse nawe ubibona koko. Ariko ubwo akubwira ko agukunda by'amagambo gusa. Wagenzura ibikorwa bye ugasanga bifite ikindi bisobanuye. Ikinyamakuru igihe cyifashije urubuga rwa El Crema rwakusanyije bimwe mu bimenyetso 9 bishobora kukwereka ko urukundo uhabwa ari urwo ku munwa gusa. Dore ikimenyetso cya mbere. Nta kidasanzwe akora mu rukundo rwanyu. Urukundo rurangwa n'ibintu bidasanzwe ari nabyo bituma ruryoha. Kimwe mu bizakwereka ko umuntu mukundana atangiye kureba ahandi ni uko uzasanga ibintu birimo gutanga impano n'utundi tuntu yari asanzwe akora abihagarika nta mpamvu ifatika. Nk'ibikibazo yagize mu kazi cyangwa ibihe bitoroshye runaka ukabona aretse ibintu byose mu buryo udashobora gusobanura. Ikimenyetso cya kabiri, yigira ntibindeba. Abantu babiri bakundana baba bakwiye gufatanya ibikorwa bitandukanye kugira ngo urukundo rwabo rusheho kugenda neza. Iyo uwo muri kumwe ubona nta kintu yitayeho ari wa muntu uhamagara gusa we ntabikore, umuntu utagufasha mu bibazo runaka ufite n'ibindi nk'ibyo, ujye utangira kugira amakenga. Umuganirize umenye impamvu kuko ni ikimenyetso kitari cyiza cy'umubano wanyu. Ikimenyetso cya gatatu, ntabwo akwereka amarangamutima y'urukundo. Urukundo si ikintu wafata cyangwa urebe, ahubwo rugaragarira mu marangamutima yanyu mwembi. Nubona umukunzi wawe nta marangamutima adasanzwe akwereka, ukabona nta hatandukaniye n'abandi bantu basanzwe kuri we, ujye umenya ko ibyo akubwira by'uko agukunda bikeneye gusuzumwa n'ubushishozi. Ikimenyetso cya kane, arajarajara. Umuntu ugukunda bya nyabyo ubona ari wowe gusa hanze amaso, ndetse ibyo akora ubona ari wowe byibandaho. Niba umukunzi wawe akwereka urukundo rudasanzwe uyu munsi, ejo ukabona ntarwo cyangwa ararwerekeza ahandi, ugomba gutangira kugira amakenga. Ikimenyetso cya gatanu, ahora yisegura ku makosa ye. Umuntu muri kumwe mu rukundo ukabona buri gihe mwagiranye gahunda ntayubahirize, ahubwo afite impamvu zidashira zabimuteye, ujye ugira amakenga kuko hari ubwo aba adashaka kubikora kuko atagukunda. Ugomba kugenzura niba impamvu zibimutera zumvikana cyangwa ari uburyo bwo kukwihunza gahoro gahoro. Ikimenyetso cya gatandatu, ashaka ko umukorera byinshi we ntacyo akora. Umuntu utagukunda bya nyabyo iteka ryose aba afite ibyo agusaba n'ibyo agushaka ho ko umukorera, ariko ugasanga we ntacyo yaguha. Aba yifuza ko wamuhora iruhande ariko wowe wamushaka ntumubone. Ibi bizakwereka ko atagukunda, ahubwo hari inyungu runaka gukurikiyeho. Nk'urugero, ashobora kukuburira umwanya mu gihe umukeneye, ariko yaba gukeneye agakora uko ashoboye akabona uwo mwanya, ndetse ugasanga yabishyizemo imbaraga. Ushobora kumusaba ko mujyana gusenga akabyanga, ariko yaba ashaka ko muryamana agakora ibishoboka byose mukabonana. Igihe cyose umuntu akoresha imbaraga zidasanzwe kwifuza ariko ntazikoresha umwifuza, ugomba gutangira kumugiraho amakenga. Ikimenyetso cya karindwi, urukundo rwanyu ntabwo rugira ikintu cyibanze mu buzima bwe. Iyo umuntu aha ikintu agaciro abigaragariza ku mwanya giha. Niba umuntu avuga ko agukunda ariko ukabona nta mwanya guha, ni ngombwa ko wibaza kuri urwo rukundo. Ubundi umuntu ugukunda yagakwiye kukubonera umwanya. Nubwo atabwo kubonana imbona nkubona, ariko mukaba mwaganira birambuye kuri telefone n'ibindi nk'ibyo. Ikimenyetso cya munani, arikunda cyane. Umukunzi wawe niba ubona ahora aharanira inyungu ze mu rukundo, ukabona icyo agusabye arifuza ko kigerwaho ariko wowe icyo umusabye akacyitarutsa, ukwiye gutangira kugira amakenga.
niyo byaba bigoye ko icyo usabye ukibona buri gihe hari ubwo umuntu yigomwa agakora ikintu runaka kubera urukundo agufitiye ibyo bikoreka aho agufite ku mutima bitari byo kukubeshya ikimenyetso cya nyuma nacyo cya cyenda abafite abandi bagabo cyangwa abagore bakururana cyane niba ufite umukunzi akaba afite abandi bantu ubona bakundana cyane ndetse washaka no kwinjira mu bano wabo ukabona biramubabaje uje umenya ko ukwiye gukurikirana ibyo mubano ku ruhande kereka iyari inshuti uzi mu rukundo ikintu cya mbere ni ibiganiro niba ubona ibimenyetso ku mukunzi wawe mbere yuko ufata umwanzuro uwo ari wo wose ni ngombwa kubanza kuganira n'umukunzi wawe ukamubaza uko ibintu bimeze byaba ari ibisobanuro ukeneye ukabisaba kandi ukanyurwa mu gihe rero abantu bakundana batajya baganira ku ngingo zikomeye zirimo ibyo babona bitagenda mu rukundo rwabo haba hari amahirwe ko ibyo bari gukora bizarangira nabi kuko umuntu umwe yishyiramo ibintu runaka atabona ibisobanuro byabyo akabifata nk'ukuri bikazarangira bibaye agatotsi mu bano wanyu rero ni ngombwa kugira ibiganiro n'umukunzi wawe mu gihe hari ibintu ubona bidasanzwe mu mubano wanyu bakunzi b'urubuga rwacu bakunzi b'urubuga Rwanda on heart namwe mushobora kwishakira ibindi bintu mwakongeraho bishobora kubangamira umubano wanyu icyo tubasaba gusa kuri urubuga kanda subscribe share comment like ubundi wibonere imyandiko imigani n'imivugo utasanga ahandi turabakunda Rwanda burarahurwa kandi subscribe kuri channel yacu Rwanda on heart wisomere imyandiko yose mu bitabo byakunzwe igitabo cyo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza igitabo cyo mu mwaka wa kane igitabo cyo mu mwaka wa gatanu ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa gatandatu ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose ndetse n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye ni kuri channel Rwanda on heart kanda subscribe ukande like ukande share